banumva umuntu ndya cyane nago nsambana nta nubwo ncyuko akakanye nabyumva nabagabo nchaka rwose ntabagabo nkeneye koko bamvuye ku nzoka abana babiri ni babiri ifite nzabarera nase bagukoreye iki kituma bakuva ku nzoka oya si chaka umuntu azananira sida ariko ikinini cyaburi munsi kirateye ubwoba urajya ku kinini mfite ubukene ubwo urumva wowe urumva nta kibazo mfite Deep Secret TV Mabanga y'urugo n'imyidagaduro Ndaho neza Ni meza cyane Nitwa Mukamazima Kaje Zihane Ura mu mudugudu wa Kamahinda Sugo ndazi bundi bundi Mu murenge wa Mukuru Ariko mu kagari ka Kera Ariko mu kwaza naje mvuye Nyaruteje Byagenze gute kugira ngo Nyaruteje Naje nyine ndu mukobwa ushaka imibereho inje kuyishakira no muri sahira ndaza ndahatura abantu bose baranze amazi imyaka 5 muri imyaka 5 umudugudu twabanjeho bita kayonga irindi zina sindize karisiti naje bune namubajije ngo ese kuki mutanshize mu kiciro ntago ndi umunyarwanda kandi munsi uvuye nyaruteja ujinaha waruje gukora iki Nari nje gukora akazi ko upagasa mpingira amafaranga agenda ahinga byatari ndashwanyaguza ntago ngewe ndi umuntu w'umunebwe cyane urumva yefite imbaraga barabizi abaturage nibo babibabwira ndashwanyaguza ndahinga bagirisha ari yuko tuje guhingira amafaranga none bakajya bitoreramo abantu bazi guhingira amafaranga baduha akazi twakanga tugahingira dushaka bakagira umushiho Noneho izo nzigo zose nizo turimo nijyo ninazo ndimo ubakakanya ntago ndi umunyarwanda hano muri sahere ndi umuntu w'igicibwa utazi ngenda yifite banze no kumbarura kamemo ngo ntago banzi nginyaruteja ngo niho nagenda nkabarurwa ngo nkafata ikiciro aho umuntu ageze ntagafata ikiciro nk'umunyarwanda ntagahaba nk'umunyarwanda ese umuntu ni umuntu Umuntu bagomba kumwimura afite umuntu afite uburenganzira wo kwimurwa n'umu atari umuroza atari umujura sindi gisambo sinibwo bagushinje iki bagushinje ikintu banchinja nuko ba umuntu ashobora kuncaho nkaba bose ubabaze nabo bari barabyifugira ntago mbari yurwara nkuko yancaho hari wa muntu mye akanyiyenzaho nange nkamutuka kamem ngo nicyo banshije ngo ndatukana ubu muri uwo mudugudu ninjye mubi cyane ngo ninjye mubi ngo ninjye wananiranye muri uwo mudugudu ninjye wananiranye sinjye mwicanye ntarwo ndi nikijuru abicanye barababerekera ibisambo bakabirerekera sinibi gitoki njye ndya nasabirije ikintu banziza ni iki kuki batama ikiciro nk'abandi ngo banyandike muri karitsiye nkuko napfa nkabazwa ngenza afa nk'ingegera candidate intuze Isambu y'umuryango wacira hari kamemo nubwo napfa bagende bakakuri sanduku batayikuye inaha ntago ntukana ni nkuko nawe umuntu yakwiyanza ukamubwira nabi noneho rero ubwo icyo nicyo kintu umukuru w'umudugudu ambwira ngo nguri mubi ariko yigeze kumpa kazi ndakanga Josia ndikubona ufite umwana waje wavuye nyaruteja ufite umugabo byagenze umugabo yaneye ndarangije aragenda aranyanga arayita yigendera nyina ari aranyanga abana banje ndabafite ari babiri ndi kugurwana nabo nta kibazo na kimwe ariko hatabaye mu ibyo byiciro nge bo mba numva n'ubundi nta kibazo mfite wantuka utanuka nge ntukuntutse nkawe ubwati mujye mumenye uko mugomba kugenda muri sara naje ndi umucumbitsi mujye mubimenya ngiye mfite abana babiri kandi nishyura inzu y'ibihumbi bitatu nta hantu mpinga nta naho mfite wo gukora ariko ndabahahira bakarya bahahira byo kuyehe ndabisaba ndabisaba abaturanyi nkawe nubwo nshobora kugucaho mu gipanga iwawe nkakomanga ugakingura ati ufite ikibazo iki n'iki nkakubeshya nkabona umpaye irobo y'umuceri irobo y'ubugari nkaza nkayibaha wampa ibiro bibiri kimwe nkakigurisha nkakuramo inkwi n'amavuta Urasaba kandi wambwiye ko ufite imbaraga?
imbaraga ndazifite zo gukora nkubo ariko se muri rizuba no muri corona abantu bose barikunje watakira nde ko bose bavuga ati 500 ngomba guha umukozi nanye ndayarya ubundi nikorire najya kwibase abo bana se nabo mugabo umwe nabo mugabo umwe niki cyatinye mutabana ni ubusambanye bwiwe kubera ko ngiyewe navuga ati nunce nyuma nta sida ndwaye ukanzanira sida ubwo ni finale mbonye agiye mu busambanye mitamitamo gutwara abana banje ndigendera wasanze sida ifite se hoya nabonaga zana yinzanira koko nabamvugaga ari beshi n'imbara amagambo y'abaturanye nkuko wende wanabyumva n'ibindi nuko n'ese ubwo ni kiko atamubeshyiraga nago mbizi ubwo ni imyumvire y'abagore nyine namagambo numvi ariko ntago mbishaka umuntu anci nyuma simbishaka abana banje ni babiri ntibazanira nzabasabira babeho bahahira ubushoboka byose macira ishuro mfite imbaraga ni umutekano corona nimara kugabanuka bakazana ibintu byo kuba twakorera amafaranga abantu bose bafite umutekano bafite amafaranga nzabahahira barye ariko nge nta bagabo nshaka wowe ntugisambana se nago nsambana nta nubwo ncyuko akakanye nabyumva nabagabo nshaka rwose ntabagabo nkeneye koko bamvuye ku nzoka abana babiri ni babiri ifite nzabarera bose bagukoreye iki kituma bakuva ku nzoka oya sinshaka umuntu azananira sida ariko ikinini cya buri munsi kirateye ubwoba urajya ku kinini mfite ubukene ubwo urumva wowe urumva nta kibazo mfite nzarira abana banjye tuba bakene umufashe nkawe niyiga nkabona amashuri yarananiye nzagutakambira cyangwa ntakambire n'abandi bamurihirira ariko ntajye musambanye nta sida nshaka nagize imana mbyara abana babiri nta virusi nkeneye naripimishije ndiyizi ubukene ntibwafatana na sida ubu ngubu nta kintu turya benshi bararumbije abenshi wenda uyu ngo azasarura akure mu dusoya cyangwa uturayi cyangwa utugori arye njye wose nzakura mu iki nta kintu mfite cyo nta hantu mfite yo kubihinga ntanu ufite yo guhinga nzakuraho ibyo mba inyaruteje nanasubira ariko kubera ko n'ubundi nta mafaranga hari ahubwo amafaranga araho igihe cyiza nirindiriye ko corona yagabanuka tugakorera amafaranga ina kuko abapagasi bari ntago ari njye nyine mama mbabazi ntago ari njye njyenyine ugapagasa kandi ufite amasambu ayo masambu se ndahenganya kure mu iki atera wayafumbira satera ntago yakwira ntiyakwira naragerageje biranga kuva ryari ubusaba bose sabinyaruteje ko bahataye se ninge nyine nataye nabandi nabandi kuba narahavuye rero navuye mpanze hobwo nzava hani sahera mitanje hana hani Kigali hobwo amahirwe niduhura uri umukire unyihera amafaranga nigurira igipango ntunga abana bana nuhura no mukira kakubyaza ndi mwana eh oya abaganga barahari nzajya muri unapo unapo se zibereye hiki nzajya muri unapo ubundi nifungishe ubundi sinongere kubyara ubundi babiri mfite bakure nibamara gukura mbona ubundi buzima bushyashya ubundi mbe mama mbabazi dore si mfite n'agasabune gukaraba no kukumesa to iyi narabandikishije kuri se Ese sura mwemera rero? Ese ntago mwemera? Oya no. Ni umusambanye. Umuntu w'indayirirwa mu bagore. Ubwo ntago amushimishaga niyo mpamvu yajyaga mu ndaya. Nacyo nyine yanciye inyuma koko imbere hatari hahari ubwo yaragiye nyine nagende. Ntago amushimishaga se? Ntoya. Ubwo nyine yarangaye. Ese nabigenza gute? Ahubwo se ubundi abagabo bashimishwa gute? Ngaho nyigisha ukuntu nabigenze. Nyigisha ukuntu nabigenze. Nta kintu namukoreye. Ubwo nabagabo bagaye. Hanyuma ikindi kibazo ni ikihe? Ikibazo ni uko mba mu mudugudu ntabaruwe kamemu. Kandi nta cyiciro mfite kandi mba muri uwo mudugudu. Ese ndamutse mfuye kamemu. Ese umwana wanjye akagira ikibazo. Ese mwebwe abataramakuru mwazaza kuvuga ngo mama mbabazi yabaga muri uyu mudugudu ese yabaga hehe mbaye nk'umuntu w'impunzu niba ni munzi izwi na leta ni ukubera iki
nukubera iki kandi umuntu wahageze kera kandi ndazwe ese nimba ndi umusazi nimba ndi umusazi ntago bamfata nk'umusazi ahubwo bakangi bakampa gakiro nkuko ndi umuntu wese umva warasaze ntago nasaze ngiye ndi umuntu muzima ahubwo nasarishijwe n'ubukene ubu mfite amafaranga naba nk'abandi ushaka nkangahe umva base yampaza ni nk'ibihumbi 200 kandi waranze umugabo yari kubiguha nayo nta yari afite yagenaga mu bagore namwe murakoze kumfatira amakuru mba numva umuntu ndya cyane hejuru y'abayobozi b'aka kanya bitorera kamemu hejuru y'abayobozi twebwe twitorera nubwo njye muvuga ngo ndi wenyaruteje aka kanya bazatora umuyobozi nubwo ndi kuvuga wenda zava hejo cyangwa ejo hazaza ariko dutora umuyobozi mubi atuyobora nabi areba kumaranga mutima ukenye cyangwa ukize nasi bibari gukora ibi bari gukora n'abayobozi bari kubikora kandi mashini ziri kubikora ahubwo baratoranya naho hari mashini nyinshi rumva none ngo mama mbabazi ngo ni winyaruteja ngo najya gufata ikiciro aho ugeze uwo munsi ntiwafatira ikiciro ese ubu nzabaho nta miti wari mfite njye ni mu cyiciro cya kabiri icyo cyiciro cya kabiri nta abantu bafata amafu mu ntuze hariya ngo nihehera ibukomeye umwana wanjye ntanwe ifu ya ifu bafata nazo ndagara bafata ngo ntazo bafata umwana wanjye ndamusabira igikoma akakinywa akakinywa umunsi umwe iminsi ibiri gutyo aribyo namusabiye kuki abandi bari mu byiciro bya kabiri bafata amafu nuko bakijye we ntacyo bama ngo nzajye ngo nagiye nabwiye umunyabuzima ngo ntago ari wabikora mbwira umuntu uze shosho nabimubashije ngo ntago ngo byakunda ngo nimba ngo bitakunda rero ngo uzagome mu buzima bwawe urimo ubwo se ugurumba jyewe ndihe uretse ko njye mama mbabazi nyine mba numva nta nico binitayeho ndi wajya ngo ndi n'umurwayo mu mutwe w'ubwobwo narayobewe urumva narayobewe ugurumva njye nabigenza gute umwana wanjye ntafafata Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro.